Banyarwanda, Banyarwandakazi, Classic Catering tubategurira inama, ubukwe, anniversaire ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Tubategurira indyo yuzuye yujuje ubuziranenge n'abakozi b'inararibonye. Aho waba uri hose mu gihugu turakudeliveringa kandi mu gihe gito cyane. Waduhamagara kuri izi nimero zikurikira: 0788564222. Ureba kimwe uretse Classic Catering, tuhabaye ku bwanyu. Ugira ubuzima bwiza na Classic Catering. Ivete! Ivete! Vayo hano. Hano uzindukira mu masafuriya. Inzara ibinyishe, ntabwo uzi ibyo bankoreye. Ahubwo dusangira. Ukadusangira. Njye muri mikonje. Okay, ntacyo nashaka ko tuvugana. Sibyo? Mbere na mbere urazi ko nabanaga hano n'umugore. Ndamwirukana. Naramwirukanye kubera wowe. Sibyo? Ariko hari ibintu nshaka ko ugendera mu nzira imwe ku murongo. Ibyo ncogoza nshaka. Turi kumvikana? Cya mbere, sinkunda umugore ugira akavuyo. Iramaze yireka igwe n'umugisha. Kabiri, sinkunda umugore uryagagura. Gatatu, nta kazi uzajyamo uzabamo, uzaguma hano paka. Uzaguma hano unyiteho, nitubyara se tu bigende gutyo, nta byo gushaka akazi byo kujya mu bagabo, no, ugomba kurangara. Kane, karindwi, buri uriya mugore namwirukanye kuko nta mazi yagiraga. Ugerageze Aha turashize none. wongere ku buryo nishimye. Gatanu, Baseka iki? Nyine ndi Ndaguha kurya umwanya, imboga ndaguha umwanya nyinshi. uvuge. Gatanu, Kurya yose. Inyama niba ukaranze inyama jya umuriraho ku ruhande, byitwe nyine nk'umugabo. Niba uzi ko ibyo uzabyubahiriza turabana, uzi ko tuzabyubahiriza, inzira irahari, ntawe ugenda, nzashaka undi mugore. Uri kunyumva? Uri kunyumva? Uri kunyumva? Niba hari ikibazo wumva ufite wambwira, niba ntacyo tutubirumvira. Ariko sinumva ibintu by'akavuyo by'umugore wirirwa mu ngo z'abandi, agendagenda mu ngo z'abandi. Uri kumva neza? Ariko neza. Tu comprends? Niba ariko yari ameze akajya ntabwo akamenya. Ku bindi bwo mu buriri bwo ni indatwa ntacyo, hanyuma ibindi ntacyo. Ariko wabyumvise. Si rwose ntacyo. Okay, rero akabazo dufite nawe. Ndabyumva pe, ibintu ukunda ndabyumva, nta n'ikibazo, nta n'ikintu bintwaye. Ariko ikintu cy'umugabo akazi urabona ko Icara aha ngutumye. Birahagije. Icara aha ngutumye. Ukoze byose ibintu nta ikibazo. Ntabyo nshaka, icara aha ngutumye. Iki cyo kuzaba ubona ugenda ugahura n'abagabo uhura ntabyo nshaka, icara ngutumye menye ngo njyewe ndagutunze se tu. Hari ikibazo? Nicyo kibazo ufite cyo kuba nahura n'abagabo? Icara ngutunge, nicyo nkuzaniye, ubitwiteho, nta bindi. Azanyambitse kamera se basi kugira ko hari uwo twavuga. Ikindi kandi nakubwiye ko waba ufite abana batandatu nabyaye hanze, nabo bagiye kuza kuba hano. Bubatse inzu nini se bakwiriyemo, ibyo nta kintu bintwaye. Nawe barabimenye nyine. Barabimenye ko wagize bubaka inzu bazakwiramo. Ubarere nta bintu byinshi, nta stress, nta kibiteho, bahekeya setu. Sinzagirana ikibazo, sinzumva umwana wanjye ngo yabuze minerval, sinzumva umwana wanjye ngo yabuze gutyo, sinzumve ngo bimeze gutyo. Turi kumvikana? Turumvikanye? Ndabyumva. Imvura iraguye, ndavayo mu buriri. Mu buriri. Gira n'ingoga. Se mbanze. Wanshonjesheje ariko ibintu nzabishabara kurongorwa gusa ngo nta gukora ngo nta nzarongorwa ndeke kurya. Pfa kuba wampahiye buri kimwe cyose nkakibona, nanjye sha, nzicara. Akazi ko kurongorwa ko numva katoroshye, nzabishobora. Uyu mugore ko yari yaragowe, simbizi.